kun ya so ti magerageje asaba ubufasha ni nkuru mwategura kandi ndi kugezwa na Queen nkuko bisanzwe mu jenice mu bizini ni Titi Brown wagizwe umwere ku cyaha cyo gusambanya no gutera inda umwana utarengeje imyaka y'ubukure kuri uyu wa cumi gushyingo umwaka 2023 yahise asohoka mu gororero rya Mageragere asaba ubufasha. Uyu musore wasohotse ubona nta kibazo afite ku mubiri agisohoka Mageragere byamusabye nko gukora ikilometero yihuta. Amaze kuharenga imodoka yarimo irahagarara abanza gutora akayaga ko hanze mbere yo gutaha uyu musore yabanje kuramutsa buri umwe wari wagiye kumwakira ndetse anagirana ikiganiro kigufi n'itangazamakuru ryari ritabiriye ku bwinshi. Mu kiganiro n'abanyamakuru Tim Brown yavuze ko ashimira buri umwe wamubaye hafi mu buryo ubwo ari bwo bwose. Ati maze imyaka ibiri hano ndashimira Imana inkuye hano nafashwe ari njye ureberera umuryango ariko amakuru nakurikiranaga namenye ko nta kibazo gikomeye bageze ntawavuye mu ishuri byose ni ukubera abantu kandi ndabashimira. Uwo mubyinnyi wari ufite amarangamutima agaragarira buri wese yavuze ko ikintu afata nk'igitangaza kuri we ari uko itariki yafatiweho ari nayo anarekuriweho. Ati ni itariki ifite ikintu kinini ivuze mu buzima bwanjye nubwo arekuye kandi Titi Brown yavuze ko agikeneye abantu kandi ntababeye kandi ati nababeshye sinabahisha ko mfite ihungabana kuko imyaka ibiri ni myinshi ndabakeneye mumbe hafi munganirize mbega nkeneye abantu mu buryo bwose. N'umusore wageze aharerura ahamya ko akeneye abantu no mu buryo bw'amikoro kuko ibyamayeho bitumye amara imyaka ibiri nta kintu akora cyinjiza bityo ahamya ko akeneye ubufasha bwatuma yongera kubaho neza akanita ku muryango we cyane ko ari we wawurebereraga. Ni umusore ariko anashimiye ubutabera bw'u Rwanda bwamurenganuye ndetse n'urwego rw'igihugu rushinzwe ifungwa n'abagororwa rwamwitayeho mu gihe amaze afungiye Imageragere. Asoza ikiganiro yagiranye n'abanyamakuru Titi Brown yishesha abakundaga ibikorwa bye byo kubyina ko agiye kubikomeza ahamya ko agiye kubikora nk'aho aribwo atangiye. Titi Brown yagizwe umwere yari akurikiranywe n'ubushinjacyaha icyaha cyo gusambanya umwana w'imyaka 17 byavugwaga ko yakoze ku wa 14 Kanama umwaka wa 2021 ku itariki ya 3 Ukuboza umwaka wa 2021 urukiko rwategetse ko Titi Brown afungwa iminsi 30 y'agateganyo nyuma yo gusanga hari impamvu zikomeye kandi zihagije zituma akekwaho icyaha cyo gusambanya umwana. Kuva icyo gihe Titi Brown yatangiye kujuririra iki cyemezo kugeza wa 10 Gushyingo umwaka 2023 itariki yagiriweho umwere kuri iki cyaha n'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Titi Brown ni umwe mu batoje akanabyina imbyino ziri mu ndirimbo nka Kamwe, Ubushyuhe ya DJ Pius na Boss Melody, Amashu na Fasta za Chris Izzy n'izindi zakunzwe na benshi mu Rwanda. Niba wagize gusiga comment share like.